akaba umuntu w'Imana, akaba umuntu w'Imana uwo yaba ari wese. Abo mu Kristo usanzwe muri iki, abo wihaye Imana, abo umupadiri, abo bari mu nzego zo hejuru muri Kiliziya, kuba umuntu yaba umuntu w'Imana, umuntu w'Imana nuko icyo nicyo gitangaza gikomeye. Iyo aba twashakishaga ibyo ngibyo n'ibindi Imana yabikora, hanyuma ze ntubizi ko ryasomo nigeze kuvuga ntarisomye byakozwe n'intumwa umutwe wa kabiri umurongo wa 42 kugeza kwa 47. Ubuzima bw'ubusabaniramana bwatumaga uko bwije uko bukeye Imana yongera umubare w'abacunguwe. Ni ukuvuga ngo hari ibitangaza se birenze ibyo ngibyo byo kubona abantu basa n'Imana. Naho ngaho navuga ngo ivugururwa naryo ridufasha no mu kurwanya cyashobora kuba ubusumbane mu gushakisha ibitangaza bitagamije ubusabaniramana. Yego. Padre, urakoze cyane. N'abadukurikiye ndumva ibyo byose hari isomo bari kugenda bakuramo, cyane ko tumaze iminsi nyine tubona nk'uko twabigarutseho. Wigeze kuvuga uti abakarisimatike babana kivandimwe, si byo se? None ni gute abakarisimatike babasha gufasha abandi bantu muri uko kubana kwabo kwa kivandimwe kugira ngo nabo bafashe ba bagenzi babo? Reka mvuge ngo ubusanzwe iyo ni intumbero ni ukuvuga ngo ikigamijwe nicyo. Ikigamijwe ni ubuvandimwe butagira imipaka, ubuvandimwe budaheza, ubuvandimwe bushyira byose hamwe bikaba rusange. Ariko noneho hakaza icyo nakwita irangi rya buri hantu n'uburyo. Ntabwo uri bufate abakarisimatike baturutse imihanda yose uhurije hamwe, buri wese afite umuryango we, nubarangiza ubabwire ngo mugende mugurisha amazu, nk'uko nitubijya mu byakozwe n'intumwa tubona ko ngo bagurishaga amazu bakazana ikiguzi cyabo kugira ngo hatagira n'umwe ubura icyarya cyangwa icyo yambara. Ikigamijwe ni iki rero muri ubwo buvandimwe? Icya mbere gikomeye cyane kiri aho ni cyahuje abo bantu. Aha niho nshaka kubanza no guca akarongo gakomeye cyane. Ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga ngo iyo abantu baforeye ni ukuvuga ngo tandi donc baforeye gusanga Imana, kandi bose iyo Mana basanga rimwe, ujya kubona ukabona bisanze hamwe. Fata nk'uruziga, noneho imirongo iri ku ruziga yose niyo rwaba rufite akarambararo ngo gatandukanye n'umurambararo. Niyo urwo ruziga rwaba rufite akarambararo ka metero 5, warangiza ukamubwira uti mwese mugane mu izingiro, ujya kubona ukabona twa turongo twose turimo turagenda tugana iryo zingiro, ujya kubona ukabona turimo turajya hamwe. Icyo gishushanyo ntanze icyo cyangwa se iyo shushanya mvugo ntanze ni ukongera kutwereka ngo kimwe ivugururwa rikora cyangwa se abakarisimatike bakora ni uko ujya kubona ukabona urukundo rw'Imana rubakuye hirya no hino, ukagira ngo ni nka rukuruzi rurimo rurabakururira kujya hamwe. Wajya kubona ukabona umuntu arashaka kwegera mugenzi we kubera ko iruhande rwe hari ubushyuhe bw'urukundo, hari imbabazi, hari impuhwe, hari ubuvandimwe, hari ubumuntu. Wajya kubona ukabona uwo muntu ufite mwene ibyo mu by'ukuri yabaye Imana mu bantu baramushaka. Urumva rero igitumye bajya hamwe mbere na mbere nibyo ngibyo, n'urwo rukundo rubaza kubahuriza hamwe. Paulo Mutagatifu arabivuga ngo nimuhurire hamwe urukundo ruzabahuriza hamwe, nimugire yego. Hanyuma rero bahuriye hamwe bigenda gute? Basangira ubuzima. Ni ukuvuga ngo nta ugendana n'uwo bataziranye. Niba duhuye ikimbabaje kiraba icyanjye. Paulo Mutagatifu ari ukuntu abivuga neza cyane mu mutwe wa 12 w'ibaruwa yandikiwe Abanyaroma. Ubona iyobokamana ryiza ni nako abivuga, iyobokamana ryiza riboneye. Ni ukuvuga ngo iyo turi kumwe gutyo akaga kawe karaba kanjye, ibyishimo byawe biraba ibyanjye, umusaraba wanjye uraba uwawe. Nta na kimwe ndi iyo bavuga ngo nta na kimwe, niba umwana wanjye arwaye umusaraba turawikorerana, niba ashonje urangabanyiriza ku byo kurya. Niho rero turi buvuge ngo ibyo bafite byose babigiraga rusange. Oya, nta wagiraga icyo abura kandi bari kumwe. Ni ukuvuga ngo bariya abakarisimatike, iriya ntumbero nakubwiraga ikigamije ni uko ubushyuhe bw'urukundo
buba burimo ibirungo byose bigize icyo twita umuryango hahandi nta numwe ushobora kugira icyaha burira kandi gihari ushobora kugira icyo ubura mu muryango ariko ntaho bagukinze ibyo ngibyo twese tuba tubireba mushobora kuba nibya bindi abakarisimatiki uko bakora cyangwa se bakagombye gukora no kuvuga ngo muvandi icyo uzamburana n'icyo nzaba nafite ibyo rero umuryango umeze gutyo ntawe utawujyamo nigeze kukubwira kare ko busanzwe icyo twita ngo ni ingobyi nigeze kwita ingobyi iyo ngobyi ushobora kuvuga ngo icyo uzamburana n'icyo ntafite iyo ngobyi wayiguterekamo kubera urukundo rurimo mu by'ukuri bikomere byose bihita bigenda kubera ko wabuze umubyeyi azahamusanga wabuze umuvandimwe azamubona wabuze abana azahamubona wabuze ibi byose azumva ko uko byagenda kose arashyigikiwe ariho rero hagaruka hakavuga ngo roho mutagatifu ninde roho mutagatifu n'urukundo rw'imana data n'imana mwana ariko noneho bikagaruka akaruduha natwe rukaba urwo rukundo wajye kubona ukabona ko roho mutagatifu ngo ni imana ariko ni n'urukundo biraza kurangira roho mutagatifu ubumbye kandi ufasha abakarisimatike ari urwo rukundo kubwanjye byo ni byanjye ariko kubwanjye nta urukundo rukiza ibikomere byose padiri urakoze cyane tubibutse ko turi kurebera hamwe uburyo ivugururwa muri roho mutagatifu rifasha